Njya nibaza, ubundi ugira abana? Wowe ufite umuryango? Nta muryango ufite? Basi mu bakozi bawe hari umuntu waba ufitemo umuryango? Barimo. Barimo. Ese tekereza ko nk'umubyeyi uba ufite umwana w'umuhungu we w'imfura, akuze yumva ngo papa akora aka kazi, uwo mwana umuha uruhe rugero we nkawe? Sasa rero kamanze nkubwire akantu gatoya. Ntabwo urimo urabyumva neza. Ukazamo ntabwo wari uzi ko uzabyara. Ari mbizi. Wumvaga ko nzabyara. Hanyuma wumvaga yuko uzabyara ugahita ugenda. Byaje uyu munsi cyangwa ubimaranye igihe? Kose gusa muri aka kazi ntabwo nari nkakunze. Okay, nimba utari ugakunze, it's okay. Mo. Mbere nuko ibyo wangije wabikosoye, urugendo ruhire, uzabyare hungu na kobwa, amahirwe n'imigisha kuri wewe. Tuzongera duhure, my nigga. Inshallah, inna ilahi araguha umugisha.